Kuri iyi si ya Mukama. Nanjye ndabonye umuriro nk'abandi, reka mbyihorere nimba abeshya. Ariko kuri iyi si ya Mukama uzajya ubona abantu bashyushye, buri umwe ashaka kuba heza kurusha undi, n'ubigaragaza ko atari ko abigaragaza. So, yigira umwana mwiza, yifunze yize, undi yaguze utugodiyo, undi yaraguze uducakiraje, undi yifunze utuntu tw'udukocoraje, undi avuga ururimi rw'urucikuraje. Iyi si ya Mukama nuko bashaka siko bimeze. Undi nakubwira ngo warambutse, ikindi nacyo ukabona kiranezerewe ngo haleluya. Ibicucu ni byinshi, bamenye kubikina, arakoresha la tête kavukire. Nibyaba ngombwa urashyira mu mugara upfuke urutwe. Ibicucu biragwira. La pizza, la piccola, takataka staparata. Ariko uzi ko dushobora kuzavuga indimi tukinjira muri yasi? Ibicucu ngani ya Yesu harya. Yes, ibicucu biragwira. Reka mbabwire, nimureke abantu bagumana umwimerere wabo. Umwana wari wabona, umwana wari wabona uruhinja. Burya abana, umwana w'umwaka umwe cyangwa w'amezi, harya ubundi agenda ku myaka ingahe ra? Si nk'umwaka ra, si nk'amezi ra, arahaguruka agatatamba. Urundi ruhinja rwafata ikintu cyakakimwambara. Burya ni amashyari tuba twarayavukanye. Nta nubwo ibyo bintu nemera ko ari ibya shitani, no ni iby'Imana. Uwo mwana ntabwo aba yaratumwe na shitani. Umwana kugira gutya agakura umwaka umwe cyangwa amezi, akarwana ikintu cyose akumva ari iki, abandi bana akabarya inzara. Bose ntabyo murabona ko muri bicoco, mwabicoco. Ariko kuki uyu mutwe wanyu ubamo amazi? Uyu mu mutwe wanyu ubamo amazi, mwabicucu. Kuki muhora muvuga mubeshya beshya Imana, muyibeshya haleluya, haleluya? Abandi bigira batya, abandi bigira batya, bidomagura mu gahanga. Mwabonye umwana mutoya umwaka umwe cyangwa amezi, aba ari urucucu se cyangwa niko ni kamere? Ariko abantu ibisimba, turi ibisimba byatari. Ibyo byose ntimubireba, imitwe yanyu ntabwo yanariza, mumeze nka zombi. Abantu bariyambaza udukweto, udukote, baragaza utuntu. Undi wamubwira ngo warambutse, ukumva aranezerewe, akumva ko bagukashije, kandi nawe arakazwa neza n'ubugoryi. Kuko ibya shitani, nta shitani ibaho. Ndavuga maze babwiza ukuri, nta shitani. Twe ba shitani, urabona muri utwe rwanjye ni igihe shitani ntibaho. Hari Imana kuko yemera universe, nawe niba utanayemera nuko wenda utanabyumva ariko mu by'ukuri iyo ureba ukarangamira ibintu ukabibona bikagutangaza. Burya wemera universe, ukemera galaxies zigera ku mamiliyari. Universe ni imwe, ariko bari abahanga bari batubwira ko bishobora kuzasanga ahubwo hariho na universe zirenga imwe. Bishoboka kuba universe irenga imwe, ariko iyo universe twize, batubwiye abahanga, irimo galaxies zigera ku mamiliyari. Ariko mu mamiliyari harimo imwe iyo bita mu Kinyarwanda Milky Way, mu Cyongereza bayita ngo kira okay, reka ntacyo. Ubwo imwe iyo iriho planets turiho, izi tubona, planets zigera ku 9 cyangwa 8, biterwa n'uko wabyize. Nabo babonye ko biracyabacanga. Ubwonko bwacu buri mu kantu kameze gake kangana utanabona no unakurikije ibyuma. Ni akantu gato cyane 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 kashobora kumenya ibintu biri kuri iyi si. Ariko njye niho hantangaza iyo mbonye ba dogiteri nabo batabyumva. Ariko kuki muri ibicucu ba dogiteri, kaba ba dogiteri mwebwe, kuki muri ibicucu? Ni ibibazo by'uko mwari mutangiye kunywa ibiyobyabwenge, mwari mutangiye uburaya. Mwabuze urubyaro, mwabuze amafaranga, mwabuze ubundi bushobozi, mwabaye ibimuga, mukabara ahantu abo mwapfushije, ibibazo by'uko mwavutse mugasanga mwarakuriye mu idini, mwabicucu, mukoresha umutwe. Ningera imbere y'Imana nzayibaza ngo: "Mana yanjye, urahari?" Zimana, Mana yanjye, uranyumva? Nawe ngo mbikubwire, njye sinzasaba imbabazi mwabicocamwe. Nzagira nyibaze ngo: "Mana yanjye, niba uzi ko wandemye, icara hano nkubaze. Uri papa, uri papa, ntutinya so. Sinaje kukuririmbira no kukubyinirira nkubwira ngo ndagusingiza. Ndagusingiza iki? Wandemye ntabigusabye. Njye sinagusabye kundema. Mana yanjye, ni gute muri jenoside wabonaga abana bapfa ukabyemera? Babakubita ku mutu ukabyemera? Ni gute muri Israeli babateye bibyinira, bakaza bakica abantu bagosha ngo turate? Okay, Hamas bica. Ni gute none Abanyayisiraheli bagenda bakabombarda muri Hamas? Mwabicaca umwanya ukavuga ngo Imana ngo yarama ngo kubita ngo shitani ngo iramanuka igwa hasi. Imana yari itazi ko shitani se kwiremye abamarayika beza bashobora kuvamo umumarayika umwe akaba shitani? Imana rero ntiyabwibona mu mitima y'abantu. Kuki irwanirira wowe Imana, ugashaka kwica umuntu ngo nuko ngo atabyemera? Urusha Imana ubwenge? Warucucu manyoko. Abazungu barakubeshya, nawe uraza ubu urucucu na za dogitora na za lisansi, nakomeza umutwe nkagukubita. Cucu we, mw'abantu mwe mwabaye iki? Wakuma nkarye gahenye ngo shyire ibyo natapfunye mbihereze Imana. Mana, shyira mu mwobo cyangwa mu musarani, kuko ari waturemye. Njye Imana ntabwo yandemye nabiyisabye, yandemye kubera ubushake bwayo. Njye sinigeze nyisaba, nta nubwo nzanayishimira ngo yarandemye. Njye nabigusabye, Mana? Ariko Mana, wambabariye ukaza ejo tukaganira. Come, come here, come here. Ntabwo ndi shitani. Come here, come here. Allah, Allah. Aujourd'hui, aujourd'hui.